Turabasuhuje mwebwe mwese mudahwema gukurikirana ibiganiro kuri YouTube channel yacu. Tubifuriza amahoro y'Imana n'imigisha. Tubabwira gukora subscribe, tubwira n'abatarayikora kugira ngo bayikore, bakaze no kunzongera bazajya babona amakuru tubagezaho umunsi ku munsi ajyanye n'urukundo. Muri kumwe rero nanjye Diva, uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibintu abantu badatekereza ko byasenya urukundo, nyamara ibi bintu iyo ubikora cyane bishobora gusenya urukundo rukarembera, ugasanga utandukanye n'umukunzi wawe kandi atari ko wabyifuje. Wowe wenda wabikoraga kugira ngo umwereke ko umukunze cyane, nyamara atari ko wagombaga kubyemera. Abantu rero bakundana akenshi baba bagomba kwitanaho bakabana hafi, ariko ntabwo bivuze ko ugomba kubigira cyane. Nimba ariko se umuntu yakoze ngo ubigire cyane, usange ugiyuzanamo twa tuntu dushobora gutuma mushobora gutandukana kandi atari ko wabishakaga. Aha rero tugiye kurebera hamwe utuntu duto wowe ukora uzi yuko wenda ushaka ko urukundo rwanyu rujya kuri bare rushaka, ariko tugasenya urukundo cyane. Ikintu cya mbere ugomba kumenya ukanirinda ni gufuha cyane. Abantu benshi bazi ko gufuha cyane ari byo byerekana urukundo, nyamara ntago ariko bimeze. Akenshi iyo umuntu ari mu rukundo ni byiza ko yereka uwo bari kumwe koko kamwitayo, ariko nanone si byiza gufuha. Ushobora gutangira gukundana n'umuntu wenda we yakwisanzuragaho, ariko watangira kuzajya umufuhira, agatangira kuzajya agwisha utuntu twinshi, bigashobora no gutuma mutandukana. Nimba umuntu afite inshuti ze bagomba gusohokana, ugitangira kuvuga ngo ntabwo nshaka kujyayo ngo utahahurira n'abantu runaka, niba afite abo bakorana menya ko wamumenya afite inshuti, afite famiye, uyu mubona wenda ari kumwe n'abakazi mubiwe se, cyangwa se ari kumwe n'abo biganye, ngo uvuge ngo bari abahungu simbashaka cyangwa se bari abakobwa simbashaka, mbega utangire kugenda kumaraginga ubuzima bwe hahandi azajya akubona ari kumwe n'inshuti ze, kandi nta n'icyaha harimo. Atangire yumve yuko agomba kubiguhisha, nimba yagiye ahantu agomba guhana inshuti zashyiraho akadage, kugira ngo wenda utumva ko ari kumwe n'abahungu ukamubwira nabi se, kugira ngo kubera ko gufuha kwawe byarenze urugero. Aha ngaha bituma ashobora kuvuga ati njyewe uyu buzima ndi kubamo bw'umuntu mbangamiye ushaka kumenya ibintu byanjye, kandi nta n'icyiza bishakira ari ukugira ngo dushwane tuganire nabi, ugasanga yivaniye amateka arenge arigendeye, kandi ari we wabigizemo uruhare, nyamara wowe wari uzi yuko uri kubaka urukundo. Rero ntabwo ari uko wabikora. Gufuha ni ngombwa ku muntu ukunda, ariko wigira too much ngo birenge urugero, ube mbega wa muntu umukunzi abona akamubonamo umuntu atinya cyane ku bijyanye n'ibyo byo gufuha. Ikindi ugomba kumenya, ntabwo kwitabwaho cyane ari ibintu ugomba kwishyiramo cyane. Ibi ngibi ndabivuga, hari nk'igihe umuntu murakundana n'ibyo afite akazi agomba gukora, agomba kwiga se, afite mbega afite inshingano agomba gukora. Nimba yakubajije ati umeze ute, we akumva muri we bihagije, ntabwo ari ngombwa ngo nimba ukundana n'umuntu mwirirwe muvugana, ntabwo ari ngombwa ngo nimba ukundana n'umuntu umuhere mu gitondo mumwandikirana kugira nimugoroba. Afite ibintu agomba gukora, afite intego ze, afite future agomba gutegura. Rero wowe wishaka kuba wa muntu ugiye mu buzima bwe kugira ngo buri segonda mamuvugana buri mwanya arebe ni hahandi bizagera akanaguharurukwa, cyangwa se ugasanga muri gushwana mu utuntu twa hato na hato, we nimba muri we afite timetable y'ukuntu yabipanze, tuzajya tuvuga nti igihe n'iki mu gitondo mbyutse njye mu kazi, we na nimba n'umwanya muri pose, ntabwo wikumva yuko kuba atakuvugisha cyane ari uko atagukunda, hanyuma nawe utangire gusetinga ngo buranga bafite ibindi arimo. Hoya wowe mureke nyine umuheri Berthe azajya akora ibintu bimurimo kandi abyishimiye, aguhamagare koko yumva agufitiye umwanya ashaka ko muvugana. Ibi ngibi rero nabyo iyo utabyitondeye bishobora gusenya urukundo rwawe rukagenda rukabura umukunzi wawe burundu, kandi atari ko wabiteganyaga. Ikindi nanone gisenya urukundo, gushaka ikintu ubinyujije mu kwirakaza. Aha ngaha abakobwa kenshi nabo bakunda kubikora, ugasanga wenda hari nk'ikintu ukeneye ariko ukananirwa
kwicaza umukunzi wawe ngo muganire ubimubwire cyangwa se ukuru kandi kajeste kerekana ko wenda ko ukeneye icyo kintu ahubwo wenda ukabinyuza mu kwirakaza wenda tuvuge ntabwo ajya guhamagara kandi wenda urashaka ko muzajya muganira wenda nkunda nk'inshuro nk'eshatu ku munsi wenda we abikora nka rimwe se cyangwa kabiri aho kugira ngo wenda ubwete rero mbona bino bintu bimbangamiye tujye tubigenza gutyo wumve nawe icyo abitekerezaho ugatangira kwirakazwa akatuvuga ati nushaka ntuzongera kumpamagara ibiki n'ibiki nyine ugatangira gukira bifu zidafite ikintu na kimwe zishingiyeho ibyo ngibyo rero ntabwo ari byiza kubikora mu rukundo bishobora gutuma umukunzi wawe yigendera ukamubura burundu ikindi kubona ibintu guhora ubona ibintu nabi ahangaha ndabivuga umuntu ugasanga nimba kuganirira ikintu buri gihe wowe uri kuri kote imusenya uri kuri kote ibona ibintu nyine uko bitari tuvuge wenda ashaka kuvuga ati mfite gahunda hari ahantu ngiye wowe kubera nanone ibi ngibi yes bijyana no gufuha cyane wenda arakubwiye ati mfitanye gahunda n'abashuti banjye ukahita utangira kumva kuvuga ati ehe ugufitanye ploti wenda n'abandi bahungu se n'abagabo nyine agatangira gushaka izi ibindi bintu akabibona nabi uko bitari wakikorera akantu akavuga ati washaka kugira gutya na gutya mbega we agahora ari kuri kote itari nziza ibona ibintu nabi ibingibi nabyo rero bisenya urukundo cyane bikaba byatuma ubura umukunzi wawe ikindi butitana naho communication ku bantu bakundana ni ngombwa cyane nimba mu gitondo utavuganye n'umuntu ngo umenye uko yaramutse wenda se yarwaye se cyangwa afite ikibazo runaka nimba mutavugana n'umuntu ntushobora kumenya nimba afite ikibazo ngo umufashe ntushobora kumenya nimba yishimye ntushobora kumenya nimba ababaye mbega ntushobora kumenya ukuntu umunsi we wagenze rero communication ku bantu bakundana ni ikintu cy'ingenzi cyane kuko buriya nta communication sinzi nimba urukundo rwabaho kuko ukenera kumenya update ze za buri munsi nimba afite ikibazo ukaba wamufasha nimba se hari aho gukeneye ngo umugire inama niba hari ikintu agiye gukora wenda wukumva siko yagakwiye kubikora abashaka umuntu umuba hafi kugira ngo amufashe mu buzima bwe bwa buri munsi kuko umuntu wese mu rukundo akenera umuntu umushimisha bagirana inama ni byiza rero kuba wamuba hafi ukamenya uko ameze ibi ngibi nabyo biri mu bintu bishobora gutuma umuntu asenya urukundo ikindi gutanga ibitekerezo by'ubwana wowe wicaranye n'umukunzi wawe wenda mufite ibintu biri kuganiraho biri serious agomba utangiye kuzana amayide y'ubwana utangiye gutandukira se ukajya mu bindi wenda ugafata nka telefone ubonye nk'akantu ugahita umwereka ngo reba mwari uri kuganira ku bintu we yafashe umwanya arakubwira ati rero tugomba kuganira kuri iki kintu hanyuma wowe niba muri kukiganiraho utangiye kwigira kuri WhatsApp se utangiye kwigira kuri IG ubonye amavideo runaka y'ibintu bigezweho utangiye kumwereka bidebe cya kiganiro cyanyu uramucanze nyine akavuga se nk'uyu muntu turi kumwe ubundi ari serious mu mutwe we azi ibyo arimo nyine ugatangira kumucanga bishobora nabyo rero gutuma agenda yigendera akajya abona n'ubundi ufite ibitekerezo by'ubwana nta hantu na hamwe muhuriye mbega ibitekerezo bye ntaho bihuriye n'ibyawe bigatuma we ubwe yivaniramo ake karenge akigendera ikindi kuba indashima nimba agukoreye ikintu ntabwo umweretse ko wishimye ngo umushime burya umuntu ashobora gukora n'akantu wenda ukabona n'akantu gaciriritse wenda si na keza ariko wowe muri wowe ukumva ntabwo ushaka kumushimira nimba kaba gaciriritse kaba ari ibintu wenda utishimiye wowe mushi wenda usigaye ubitekerezaho cyangwa ubutambwe wenda wari kugenda gutya ariko wereka kumushimira ngo ajye aboneke ibintu byose uba utabyitayeho nta gushima nta kumuha ibitekerezo mbega uri wa muntu utamwitaho utagize ikintu bitaye ibyo ngibyo rero nabyo ni bibi bishobora gusenya urukundo rwanyu ni byiza yuko nimba umuntu agukoreye ikintu umushimira nimba agukoreye kandi ikindi nanone kutamenya gusaba imbabazi nimba wakoze ikosa wowe ushobora kwicara umutima wakumva uvuga ati cyakora uyu munsi umukunzi wanjye nawe byagenze neza wowe muri wowe wicare umusaba imbabazi abona yuko nubwo uri umuntu nyine nawe nk'uko ari umuntu yakora ikosa witaye nyine ku gaciro ke akabona ko wamuhaye umwanya ukagira gute ukamusaba imbabazi nk'uko rero ibi bintu
uzajye ubyirinda mu rukundo kuko biri mu bintu bishobora gutuma umukunzi wawe yikuramo ake karenge akigendera ntumenye n'uko byagenze kandi wenda wa mukundaga ugasigara wicuza ukavuga ati yo niyo mbimenya simbigenze gutyo. Ikindi cya nyuma ni nacyo cy'ingenzi, ntabwo ari byiza kuba hari udukosa umukunzi wawe agira cyangwa se hari utumutumvikanaho hanyuma ukagenda ubivuga hanze ukabibwira inshuti ze cyangwa ukabibwira inshuti zawe. Ibi bintu iyo umukunzi wawe abimenye ni gake mutatandukana kuko abona ko uri umuntu utabasha kwihangana akavuga se uyu muntu nimujyana nkamugira nk'umumama mu rugo rwanjye cyangwa se akaba umugabo wanjye tukazajya tugira ikintu tutumvikanaho nkajya kucyumva mu baturage nyine ahora ahita yumva ko uri umuntu utajya ubasha kubika ibanga se uhora mbega ugenda uvuga ibintu n'ibitari ngombwa. Ntabwo ari byiza rero kugenda uvuga amabanga cyangwa amakosa y'umukunzi wawe. Ngaya nk'uko rero turabakunda, tuzajya tubagezaho ibiganiro by'urukundo, baba barurimo, baba batararujyamo, mumenye ko mugomba kwitwara igihe mwageze mu rukundo. Abatarakora subscribe muyikore, mukandi no ku nzogera muzajye mubona ibiganiro tubagezaho umunsi ku munsi. Imana ibahe umugisha, turabakunda.